Yes, twongeye kubasuhuza. Amazina yanjye ni Mutagoma Ajmali. Uyu munsi dufite show turi buze kubagezaho bimwe mu mikorere y'abanyarwanda batuye hano muri Amerika. Ese babona gute ku bijyanye n'akazi, babifatanya gute n'amashuri, babifatanya gute n'akazi bakora mu makampani atandukanye bakorera hano muri Amerika, ndetse bakanabifatanya gute n'ubuzima busanzwe bwa buri munsi. Uyu munsi tukaba dutegereje umuntu bita D Minor, akaba ari umwe mu bahanzi ba gospel hano muri Amerika, n'umunyarwanda akunze kuririmbira komunote z'abanyarwanda. Ntagarashyira ibihangano bye ku rwego no mu Rwanda mumumenya, ariko afite ibikorwa hano akora. Uyu munsi rero twifuje kumuganiriza nk'urugero rumwe ku bigaragaza ubuzima bw'abantu baturuka mu Rwanda bakaza hano muri Amerika. Ese babasha gufatanya gute akazi ka buri munsi, ubuzima bwabo, amashuri, dore ko benshi usanga bafite akazi ka mu gitondo akakava akagira n'akazi ka nimugoroba. Ubwo rero tubararikiye ikiganiro kirambuye twagiranye na D Minor. Iyi ni Precision TV, subscribe. Yes, D Minor. Turagufatiranyije uvuye mu kazi ariko twihanganire. Amazina yanjye ni Mutagoma Ajmali, guturuka muri Precision TV. Utubabarire ku mwanya mutoya, ndabibonurana ni uvuye mu kazi. Ndashaka nkubaze ku bintu bijyanye n'akazi. Wabanza ukatwibwira kwanza, abantu benshi bakuzi ku zina rya D Minor. Tukaba tukuzi nk'umuntu ukora gospel hano muri Amerika, indirimbo zijyanye no kuramya no guhimbaza. Ariko se wenda ntaraza ku bibazo neza, ndibuze kukubaza, watubwira ibijyanye n'akazi hano muri Amerika ubibona gute? Murakoze cyane ko warubivuze. Amazina yanjye ni Vincent Emmy Dushime, harimo iryo rya D Minor ziryanye na muzika njye nkora gospel, abona ko nandika. Ibijyanye n'akazi warumbajije, urabona ko maze kura cyane, mvuye mu kazi gatandukanye, ibintu dukora muri kampani yacu biratandukanye, dukora ibintu bijyanye n'imiti cyane, ibintu by'imiti kuvura abarwayi, hari abafite diyabete, hari abafite ibituntu, abafite indwara zitandukanye, nuko mbya nkora. Yes, ese akazi kawe hano muri Amerika ugafatanya gute na gahunda wiyemeje ya kariyeri watangiye y'ubuhanzi? Ni ukuvuga ngo ibintu byose ni ubushake, ni ukutaryama, ubikorana ubushake. Uvuga ngo mfata akazi ndagafatanya, ngafatanya n'umuzika wanjye, nuko ntari nawushyira hanze cyane, ni ibintu cyari muri deep nkibitseho. Tena kandi nanone mfite n'ishuri, ni ukuvuga nkora ibintu bitatu bitandukanye. Urakoze cyane, utubwiye bimwe mu byo ukora muri proje nshyashya ufite zijyanye na muzike utaragera hanze, wenda ku rugero wifuza. Ariko se ndagira ngo nkubaze ku kintu kijyanye n'imyumvire. Uravuze ati mfite n'ishuri, ariko ukora uko ushoboye ukagerageza kubihuza. Ndagira nkubaze, bikunze kuvugwa ko bamwe mu birabura ba hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika badakunze kwitabira akazi cyane, ku rugero abantu baturutse iwacu muri Afurika baza bakitabiramo akazi. Ese wabubona biterwa n'iki? Mba urabona cyane kubera ko abantu bavuye hariya muri Afurika benshi barize bitandukanye, ari ugasanga gutura muri Amerika ibintu bagora ni ururimi ruragora, ugasanga benshi imyaka yabaye myinshi, kandi urabizi ko muri Amerika kugira ngo utangire ishuri biterwa n'imyaka uba ufite. So ni ukuvuga ngo wivuye muri Afurika byibuze ufite nk'imyaka kurenza imyaka 25, biragora cyane kuba wabonera ishuri. Iyo uri mutoya kabisa, ukaba ufite imyaka yawe iri hasi, ufite ugomba kuba wabona ishuri ukabifatanya nanjye nk'uko mbikora. Ariko ubwo nkurikije uko bisobanuye, impamvu z'imyaka ziba zimwe mu mpamvu zituma abantu bagira hano bagakora bakajya mu kazi kugira ngo bajye ku ishuri. Barakora cyane, urabona nk'umuntu ufite imyaka 25 kugira ngo azabone high school cyangwa abone ukuntu yajya muri hari imishinga yafashije hano bavuye muri Afurika, abanyafurika babahaye ishuri ritwa Job Corps. Job Corps ni ishuri rimwe ribahereza talent, kuba babona amadiplome ya
yahangaha yego ariko ufite imyaka irengeje 25 ntago ushobora kwibona niyo mpamvu abenshi ubona bavuye muri Afrika bajya baza barengeje ya myaka bihutira kujya mu kazi kuko nta kindi bakora deja kugeza uyu munsi waba umaze igihe kingana icyano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mbo murakoze cyane nagezanga muri Amerika tariki 7 z'ukwezi kwa 12 cyugenda cyeka ari muri 2010 hafi imyaka 8 ntagiragira neza yego ya nike angel uyu munsi ndakubona mu modoka yawe iyi ni modoka yawe ni modoka yange nimfasha kuko na kwideplasa akabona kura service zitandukanye kuba na kwiteza imbere yes ndagira ngo baze ese ibijyanye n'imikorere nirihe tandukaniro ubona hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'igihugu duturukamo mu Rwanda no kuvuga ngo itandukaniro hari ratandukanye cyane hano muri Amerika hafite opportunity cyangwa se opportunity opportunity no vuga ngo buri muntu wese ashobora kuba yabona akazi it doesn't matter kuba ari icyongereza ururimi it doesn't matter ashobora kuba yabona akazi as long as afite imyaka yo kuba yakora ugeza ngaba ikintu cy'ambere kubanza gukorera bagohereza identification card na social security card none ibyo byango byo nyine nibyo byatuma biguhesha akazi yeah bivuze ngo wishimiye akazi ukora kugera uyu munsi hano cyane nishimiye akazi nkora cyane karamfasha gatuma urabona ko mfite imodoka yanjye usubya naho ngaho urabona ko mfite inzu yanjye aho hirya yego mfite inzu yanjye mfite imodoka yanjye urabona ko nta kibazo cyaje hari akazi ni keza ko ndabikora byose nagira ngo dusoza mbashimire cyane kuri uyu mwanya muduhaye ikindi kintu nababaza cyanyuma wenda kubijyanye n'imyumvire y'akazi abantu muri hano muri Amerika bigaragara ko mukora amasaha menshi cyane kuruta yo mu ruhuka usanga umuntu ava mu kazi ka mu gitondo akajya mu kazi ka nimugoroba afata n'akazi ka kabiri ufite n'akazi ka kabiri ukabihuza ndetse n'ishuri ukongera ukanabihuza na muzika yange mbabura na muzike n'ubuzima busanzwe bwo mu rugo bivuze ngo umwanya wo kuruhuka ni mutoya mbona ukuvuga ngo no uvuga ngo aliste nkora amasaha 10 nkora amasaha 10 ariko biterwa na schedule mba mfite y'ishuri uvuga ngo kubera ko hari muri college twiga iminsi 3 yonyine tukaba uvuga ngo akazi na ndabifatanya byombi uvuga ngo niga iminsi 3 yonyine ngakora amasaha 10 y'ijoro arye nkoze ku manywa biterwa na schedule mfite ku ishuri kandi nanone iyo mfite kuba nakwandika gicura abona ko mba ndimo nandika ibice uvuga ngo wa mwanya nagiye mu gitanda ndimo ndaruhuka ntago ndyama cyane bashikuruka cyane ko nakazi mba ndimo ndakora nukuvuga ngo ndyama arista masagira muri 3-4 ngo byuka nkora ibindi bijyanye n'ubuzima wagiriye inama ki urubyiruko rw'abanyarwanda bari hano muri Amerika baba bagaragarwaho cyangwa se bakunze kuba muri ba bantu bakoresha ibiyobyabwenge badaha umwanya cyangwa se agaciro umurimo nk'uko bikwiye wabagira ikihe nama nkawe nk'umuntu bigaragara ko uha agaciro umurimo uzi icyo urimo urakora ndetse ufite n'intumbero mbo no kuvuga ngo inama nabagira cyane no gufunguka mu mutwe bakamenya yuko ahangaha aha dutuye ntabwo ari iwacu iki kintu cyambere nababwira no gufunguka mu mutwe ibiyobyabwenge kuko ari vize amatabi inzoga n'ibiki bagashaka ukuntu babistopinga bakareba ukuntu bakurikira ibijyanye n'ishuri ibijyanye n'akazi mbese bakiteza imbere nabo urabona ko hano muri Amerika uramutse udakoze bashobora guterura mu nzu gusora hanze kuko urabizi payment every day every month biba ku tariki ya mbere navuga uramutse udakoze ukaramuka utagiye ku ishuri ngo ufungure mu mutwe umenye ejo hazaza njye nizera ku giti cyanjye ko nta kintu nagera bageraho so njye ndabwira urubyiruko rero hanze mbabwira yuko bashobora kuba kugira ngo biteze imbere ikintu baharanira no gushaka umurimo ishuri ndetse no kwiteza imbere kuko bafite ubwenge butandukanye murakoze cyane reka tubashimire D-Miner ubwo twizere ko ubutaha tuzahura mutwumvisha bimwe mu bikorwa byanyu by'umwihariko miziki murakoze cyane mugire umunsi mwiza murakoze cyane